Mwaramutse, nongeye kwishimira kuganira nawe muri iki gitondo. Ndifuza kuvuga kuri Satani, ariko ntabwo nagushaka kumwamamaza, singambiriye kubwiriza nshaka kumushyira hejuru cyane, ahubwo nuko nifuza ko wenda byagufasha ukamenya imikorere ye. Nibyo, hari abantu batemera ko abaho, hari abatemera ko abaho. Iyo umuntu atemera Imana, akenshi na Satani ntiyemera ko abaho, ariko rero nifuza ko hari n'abemera ko abaho ariko nanone ntibamenye imikorere ye, cyangwa se bakaba banazi imikorere ye ariko ntibe ibintu bibuka kenshi. Icyo nifuza kugusangiza ni ikintu nanone Imana yanganirije muri iyi minsi ishize, no kukwibutsa ko Satani ni indushyi. Satani ntabwo ajya aruhuka, ntabwo wowe ushobora kuruhuka, wowe ushobora kugira ibihe byo kwibagirwa ko uri mu rugamba. Umukristo aba ahora ari mu rugamba. Ndavuga ku mukristo, ndibanda ku mukristo, kuko byibuze we ni urugamba warwana, ni urugamba we ashobora kugira icyo akoraho. Utari umukristo, utazi Imana, umupagani we, nta mpamvu yo kurwana, kuko deja abari mu ruhande rwa Satani ni uwa Satani, Satani aramufite. Impamvu rero Satani akurwanya ni uko hari ibintu Imana yaguhaye, hari umurage Imana yaguhaye, Satani aba ashaka kukunyaga. Satani rero nta imigambi ye nta yindi, ni ukwica, ni ukunyaga, ni ukubeshya. Ntabwo mu by'ukuri yataka umuntu, ntabwo yataka umuntu ashaka kumugirira nabi gusa, ntabwo yataka umuntu atera umuntu ashaka kumubabaza gusa. Satani umugambi we aba ashaka kukwica. Rero ni akaga kubaho utazi neza imikorere ye, kubera ko kurwana intambara deja kuba mu ntambara utazi ko uri mu ntambara, cyangwa se ugera igihe ukabyibagirwa ko uri mu ntambara, ni akaga gakomeye uhora usanga watsinzwe. Rero hari amagambo nshaka kugusomera, ni amagambo meza yanditse mu Befeso igice cya cumi, ndahera ku murongo wa cumi. Ni amagambo Pawulo yatwigishije, Pawulo yigishije kugira ngo tumenye uwo turwana uwo ari we, hanyuma tumenye ibyo twitwara mu rugamba. Ni ingenzi cyane ko ubimenya, kubera ko iyo utabizi Satani aragutera akakumerera nabi cyane. Hafite inzira nyinshi anyuriramo kugira ngo agutere. Reka tuganire, twumvirize neza icyo Pawulo avuga, noneho petete bishobora kuba byakugirira akamaro, byagufasha ukamenya n'uburyo uhangana nawe. Ndahera ku murongo wa cumi ngo: ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Aha ku murongo wa cumi ngo: ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mu by'ukuri ntabwo yari kutugira inama, ntabwo ari icyifuzo, ntabwo ari ko twifuriza gukomera, ahubwo ni nk'itegeko. Arikubwira ati: nuba uri umukristo tidwa, ugomba gukomera mu mwami, ugomba gukorera mu mwami, kuko nudakomera mu mwami. Umurongo wa cumi n'umwe aravuga ngo: mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Udakomereye mu mwami, Satani agutsindisha uburiganya bwe. Afite amanyanga menshi akoresha, afite amanyanga menshi, afite amayere menshi akoresha kugira ngo akuriganye. Kukuriganya ni iki? Kukuriganya bivuze ngo hari ibyo udashobora kukwambura, ntabwo yakwambura agakiza kuko si wowe kaguhaye, nta bushobozi afite bwo kwambura agakiza, kuko no kukabona ntabwo mu by'ukuri wowe ubifitemo uruhare. Agakiza ni impano, ni impano y'Imana, nta bushobozi afite kuba yakwambura agakiza. Ariko nubwo atashobora kukwambura agakiza, afite ubushobozi bwo gutuma ubaho muri ako gakiza, ariko ubayeho uri mizehabre, ubayeho nabi, ubayeho yarakuriganyije nk'uko Pawulo bivuze. Kukuriganya rero ni ukubaho ubuzima Imana idashaka kubaho, Imana itifuza, ni ukubaho ubuzima bunyuranye n'ubwo Imana ishaka, bitewe n'uko wariganyijwe na Satani. Rero ku murongo wa cumi na kabiri ngo: kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si n'iy'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ibuka iki kintu, ni byiza kukimenya. Ntabwo mu by'ukuri intambara turwana, hari kuba ufitanye ibibazo n'umukoresha, kuba ufitanye ibibazo n'uwo mubana, kuba hari abantu mubona mufitanye nabo ibibazo, mu by'ukuri si bo kibazo cyane, si bo banzi bawe, ahubwo abanzi bacu ni Satani. Ni abangaba avuze ngo ntidukirana n'abafite amaraso n'umubiri, ntabwo ari bo banzi bacu, ntabwo ari bo aba bantu bagenzi bacu, aba bavandimwe, si bo banzi bacu b'ukuri.
ahubwo ni ibikoresho Satani akoresha kugira ngo aturiganye, kugira ngo atume tubaho ubuzima bunyuranye n'ubushake bw'Imana. Rero Satani arabyifashisha. Icya mbere ikintu yifashisha no kutamenya intambara urwana, imiterere yayo, no guhangana n'umwanzi wamuyobewe utazi neza uwo ari we. Donc utazi umwanzi uhangana nawe uwo ari we, donc ukayoba ugasanga uri guhangana n'utagombye guhangana. Umuntu siwe kibazo nubwo Satani amukoresha, nubwo bitavana responsabilite, nubwo bitavanaho ko ibyo akora azayibazwa, ariko ntago ari umwanzi wacu ukomeye ngo tukirana. Rero ngo nabahe ngo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima. Iki kintu nkikwibutse muri Danieli, Danieli ndumva ari gice cya 10, aho Danieli ngo yari amaze iminsi 21 asenga, ari gusenga abaza, ashaka kumenya ko ati, kuko yari yarasomye mu gitabo cya Yeremiya amenya yuko bagomba kumara imyaka 70 i Babuloni. Noneho abona iyo myaka yarayeze ariko ntibarataha. Noneho avuga ati, reka mfate igihe nsenge menye impamvu tutarataha. Noneho marayika aje amuzaniye ubutumwa, amuzaniye igisubizo cy'amasengesho ye. Yaramubwiye ngo guhera umunsi wa mbere utangira gusenga. Mu yandi magambo, umunsi wa mbere Danieli atangira gusenga, igisubizo cyarabonetse. Umunsi wa mbere Danieli atangira gusenga, igisubizo Imana yahise yohereza igisubizo. Ariko aramubwira ngo impamvu natinze ngo ni uko nari ndi kurwana ngo n'umutware w'ubuperesi. Njye bishatse kuvuga iki? Umutware w'ubuperesi yaravugaga ni dayimoni yamutegereye mu nzira, bararwana. Aramubwira ngo n'impamvu naje ni uko Mikayeli yaje akantabara, kugira ngo nkuzanire ubutumwa Imana yampaye ngo nkohereze, nkuzanire. Noneho nimara kuguha n'ubundi ndeta nsubira kurwana nawe. Rero abo nibo turwana nabo, nibo banzi bacu, abo badayimoni, abo bavuze ngo nabateye kabisi, n'abatware n'abafite ubushobozi, ngo nabategeka bisi y'umwijima. Rero abo nibo banzi bacu nyakuri. Rero iyo utazi iki kintu utakizi, uhora mu gutsindwa kwinshi, uhora mu bibazo byinshi, uhora ubaho ubuzima bunyuranye n'ubwo Imana igushakaho, ubaho ubuzima butandukanye cyane, buhabanye cyane n'ubwo Imana igushakaho. Kubera ko wariganyijwe, ntiwamenya ko wariganyijwe. Satani yarakwatatse. Niyo ntambara ikomeye umuntu ahura nayo, intambara kuba intambara y'umwuka, ukayibona utabizi kuri kunayirimo no kuyirwana, ugahora utsindwa. Nuko ku 13, nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Aha rero nayo ni inama nziza, avuga ati ukwiye guhora witeguye, ukwiye guhora wambaye intwaro zose, mbese witeguye gisirikare, kugira ngo nuhura na danje atanatangira kugutera ibitero atazagutsinda. Donc izo ntwaro zose ari kuvuga, arazivuga hepfo, ariko iki kintu iyo kirengagije uratsindwa kenshi. Noneho ugasanga no gutsindwa kwawe, ntumenya ibyo bibazo urimo, ntumenya izo ntambara ubamo, ntumenya aho biri kuva, ntumenya impamvu yabyo, ahubwo ugatekereza ko nuko wenda uri umunyabibazo, nuko utazi impamvu yabo muri make. Nuko uba wamaze gutsindwa, uba wararangaye, ntiwambare izi ntwaro. Ngo nukore mutware intwaro zose z'Imana, donc uba wararangaye, ntiwambare izi ntwaro z'Imana. Ku 14 rero aravuga ngo muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza. 14 aravuga ngo muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Muri make ntabwo nabona umwanya wo gusobanura buri kantu kose. Uyu murongo wa 14 uratubwira ati donc ikintu cya mbere cy'ingenzi ukwiye gukora kugira ngo uhagarare udatsinzwe n'umwanzi n'ibitero by'umwanzi, ni uko ukwiye kubaho ubuzima bukiranutse, ni uko ukwiye kubaho ubuzima bwo gukiranuka, ukabaho wumvira Imana kuri buri kantu kose. Satani ashaka gutsinda yifashisha aguteranya n'Imana, atuma
atuma ubaho utumvira Imana akabari ibwo abonye hanyurira ibuka ibyo Baraki yakoreye Abisirayeli ako ni Baramu cyane cyane Baramu ni we wahaye inama Baraki ati buriya ubateze kuko yashatse kubavuma ashaka ko donc Baraki niba mutazi iyo story reka yankuru reka nyivugeho muri make Baraki yashatse ko Baramu yari umuhanuzi yari nk'umupfumu kuko nta nubwo yarazi Imana noneho Baraki asaba Baramu ngo avume Abisirayeli Baramu yajya kuvuma Abisirayeli aho akabahesha umugisha babikora nk'inshuro eshatu zose ajya kuvuma Abisirayeli akabahesha umugisha yavuma Abisirayeli akabahesha umugisha noneho Baramu abwira Baraki ati byanze nubwo wampaye amafaranga nubwo wampaye ibiguzi ariko byanze ndajya kubavuma asanga ndi kubahesha umugisha rero atireka ngo ugire inama wowe kora ikintu kiri butume ubateranya n'Imana yawe niba kora icyaha nta noneho biraza kubasha gukunda ko bavumika uretse no nta nubwo biba biri buze kuba bikiri ngombwa kubavuma ahubwo Imana ubwayo iraza guhita ikora icyo yifuza ko ikora rero nicyo cyabaye kuko yahise abatega akoresha ibirori baranywa azana abakobwa abantu barasambana bahera aho ngaho bagirana ikibazo n'Imana Imana irabahana cyane rero cyo Satani agukorera ku murongo wa 14 icyo ajya gukorera nuko aguteranya n'Imana atuma ubaho ubuzima butumvira Imana niyo mpamvu bavuze ku murongo wa 14 ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza donc no ukuri Yesu niwe Kristo Yesu niwe kuri gukiranuka iyo ufite Kristo muri wowe ubaho ubuzima guhesha Imana icyubahiro nibyo hari abantu hari abakristo bafite Kristo muri bo ariko bakabaho batumvira Imana abo kuba ubuzima butumvira Imana ni ugufungura umuryango kugira ngo Satani abone aho yinjirira noneho abasha kugutera ku murongo wa 15 ngo mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo ariko muzazimisha ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro mwakire agakiza k'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabire abera bose rero muri make kere kuvuga nuko ukwiye kumenya kuri mu ntambara ntabwo intambara turwana ntabwo rero kugira ngo tubone agakiza oya agakiza tukabona ku buntu agakiza ni impano y'ubuntu ntacyo ukora cyo kugira ngo gakore cyo kugira ngo kabone uretse kwihana no kwizera nibyo byonyine Imana ishaka kandi muko kwihana no kwizera nabyo ni Imana ibiguha intambara rero intambara siyo kugira ngo dutsinde tubone agakiza oya intambara niyo kugira ngo tubeho mu buzima buhesha Imana icyubahiro tubeho ubuzima Imana ishaka ko tubaho niyo ntambara turimo rero kino nashakaga ku challenginga kuguhuguraho muri make nuko akenshi tubaho ubuzima nkaho twamaze gutsinda ndavuga cyane cyane ku bantu basobanukiwe ubutumwa bwiza abantu bazi neza ko agakiza ari ubuntu nta kintu dukora kugira ngo tukabone uretse kwakira uretse kwihana no kwizera akenshi usanga baraguye mu mutego wo kudamarara wo gutekereza ko byararangiye bafite ubugingo noneho umuntu akasinzira challenge yanjye ni iyingiyi nuko wibuka ko turi mu rugamba turi Satani we ntago ajya aruhuka ushobora kurangara ushobora kutaba amaso ushobora kutirinda ibyaha ushobora kudasenga neza ushobora kutiga ijambo ry'Imana ibyo byose bituma ubaho ubuzima bunesha umwanzi ukabaho mu by'ukuri nta na kimwe uri gukora cyangwa se unabikora ukabikora mu buryo budafashe donc bikakwibagiza ko ukibagiriwe ko mu by'ukuri ukiri mu rugamba rero usinzira Satani wahora ari maso wicara usa nkaho ntacyo bitayeho Satani we ahora ku rugamba ahora kwataka buri munsi rero Imana igufashe wibuke icyo kintu ube maso kugira ngo uyu mwanzi atsindwe rero waba ufite ikibazo n'umufasha wawe cyangwa se umutware wawe ndetse ufite ikibazo mu rugo
ufite ikibazo muri mariage yawe ntayigenda ntakigenda hari ibibazo niba hari ikintu nabonye cyica ubuzima no kugira urugo rubi urugo rubi bwica ubuzima urugo rubi rutuma nta kintu kimwe kigenda urakora ntibigende ibintu byose birangirika abana bagirira ibibazo biteye agahinda cyane rero sinzi niba ushobora kuba ufite icyo kibazo mu rugo ushobora kuba ufite ikibazo cy'urushako reka nkubwire ni Satani waguteye ukwiye kugira icyo ukora niba uzi Imana mbo utazi Imana utari umuntu usenga utari umuntu wakijijwe utari umuntu wahisemo kuyoboka Imana no kuyumvira ibyo navuga ngo deja aragufite arakuyobora gukoresha uko ashaka nta yindi solution ihari ni ugukizwa no kwemera no kwakira Yesu umwami n'umukiza iyo ni inzira niyo nzira yonyine asigaye niba icyo nshaka kuvuga ku mukristo rero niba uri umukristo ukabaho ubuzima ukaba ufite mariage imeze gutyo mariage yananiranye ibintu byananiranye yaraguteye waratewe ikibazo cy'umugabo wawe cyangwa ikibazo cy'umugore wawe ikibazo ni Satani wabateye rero ukwiye ntabwo ukwiye kumwemera na gatoya ko yangiriza urushako rwawe ushobora kuba ufite abana bakunaniye ni kese zikunze kubaho abana bakananirana burundu ufite ama example menshi nagiye mbibona kenshi umwana akakunanira burundu ukora ibishoboka byose bikanga ugahana ugahanura ukigisha kugera gute bikanga akanga akakunanira ni Satani yaguteye ukwiye guhangana nawe mu buryo bw'amasengesho ukaba hafi y'Imana ugasenga cyane ugakosora ubuzima bwawe ukasubira ku murongo niba ubifitemo uruhare ariko ntumwemerere ko yangiza ubuzima bwawe hari igihe duteza ibintu by'indwara za hato na hato Satani ufite nta kindi abashaka nyine ko ubaho uri miserable bo kuvuga ngo ashaka kubaho uri miserable nuko abizi ko nta bushobozi afite bwo kuba yakwica nta bushobozi afite bwo kukwica ni ikintu kitamushobokera kubera ko yego adafite ubwo bushobozi bwo kukwica Imana itamuhaye uburenganzira yego nibyo bigeragezo nibyo bibazo uhura nabyo n'ubundi Imana iba yamuretse bikaba kuko bitewe n'uburangare bwawe bitewe n'uko utazi urugamba urimo ushaka kubaho nkaho nta rugamba urimo niko Imana yabigennye ugomba kumenya ko uri mu rugamba ugomba kumenya guhangana ugomba gukora responsabilite bakorera ikureba rero nta kibazo na kimwe ukwiye kwemera icyo ari cyo cyose uburwayi buhoraho ibyo bibazo byo mu rushako ibibazo by'abana bakunaniye ibibazo by'imibereho n'intambara ukwiye kurwana ibi ndabyibuka byanafashije cyane iminsi ya karantine mu kibazo cya corona cyatumye negera Imana cyane mbona ibyo ntari aho nanjye nari narasinziye aho nanjye nari narangaye bituma vuga nti hari ibibazo ntazongera kwemera ko bimbaho nzakora ibindeba nkore inshingano zanjye nsore aho bimona bitagenda neza asigaye nsenga Imana nta nsenge kabisa ntisengesheje mbishyiremo umuhati asigaye ndabizi ko Imana izagira icyo ikora ahantu hamwe namwe bitatari kugenda rero ukwiye kumenya ko uri muri urwo rugamba ntiwemerere umwanzi ko akuriganya anakwibagiza ko uri muri urwo rugamba rero Imana iguhe umugisha ugire umunsi mwiza Imana ikurinde kandi iguhe kumva neza icyo kintu uhaguruke urengere umuryango wawe urengere abantu bawe cyane cyane urengere imibereho yawe ya gikristu niba ukijijwe urengere imibereho yawe ubeho kugira ngo ubashe kubaho uhesha Imana icyubahiro ntabwo yakwambura agakiza ariko ashobora kubaho ubaho ashobora gutuma ubaho ubuzima bwa gikristu uri miserable ubabaye ushobora gutuma ubaho muri ako gakiza ubabaye rero Imana ikurinde umenye uwo muriganya umenye uwo mugome kandi umenye uburyo bwo kumurwanya akandi nifuza kongeraho nuko mu by'ukuri yaratsinzwe nta n'uwarwana ni umurwanya ariko watsinzwe ukwiye kumenya ko ntabwo turwana tumwataka tugira ibyo tumwambura tugira oya byose Imana yarabiduhaye yaduhaye agakiza yaduhaye imigisha muri Kristo Yesu byose Imana yarabiduhaye ariko Satani abakora ibyo bishoboka byose kugira ngo akwambure ibyo Imana yaguhaye rero wowe ntabwo wataka ahubwo urahagarara ushikamye nk'uko Pawulo yabivuze
ugahagara ushikamye kugira ngo urinde ibirindiro byawe, urinde iby'Imana yaguhaye. Yaguhaye agakiza ukwiye kubamo unezerewe kandi uheshe Imana icyubahiro. Yaguhaye umuryango ukwiye kubamo nanone unezerewe muri umuryango uheshe Imana icyubahiro. Yaguhaye urubyaro mukwiye kurera urwo rubyaro kugira ngo ruzabe uruheshe Imana icyubahiro. Rero n'ibindi byinshi ntakakuriganye, umenye n'uburyo umurwanyi. Kiragice kizongera ugisome neza kugira ngo wumve neza icyo kivuga. Imana iguhe umugisha.